Umugani w'amaguru ya Sarwaya. Kera habayeho umusore akitwa Maguru ya Sarwaya, akaba umuhigi mu ishyamba rya Manyinya n'Amaganya. Maguru uwo yahigaga imbogo n'insibika. Umunsi umwe aza kujya guhiga mu ishyo ry'insibika, azisanga aho ziryamye, maze aca imwe umurizo. Nuko insibika zishiduka Amaguru yiruka zimwirukaho, maze Maguru arazisiga. Nuko insibika yaciriye umurizo iramubwira iti: "Shahu Maguru, nubwo unjyaniye umurizo. Shahu Maguru we, Maguru we, Maguru we, unjyaniye umurizo Maguru we, nzigira inkoni nziza uzantora. Unjyaniye umurizo Maguru we, nzigira agacuma keza uzanjyana. Unjyaniye umurizo Maguru we, nzigira umukobwa mwiza uzandongora. Unjyaniye umurizo Maguru we." Nuko Maguru arataha abitekerereza nyina. Nyina akibyumva ati: "Uramenye mwana wanjye, ejo ntuzajye guhiga." Maguru bukeye afata imbwa ze arazizirika, aragenda no muri rya shyamba rya Manyinya n'Amaganya. Agezeyo ahura n'agakoni keza, arakareba, yibuka amagambo insibika yamubwiye igira iti: "Maguru we, Maguru we, unjyaniye umurizo Maguru we, nzigira inkoni nziza uzantora. Unjyaniye umurizo Maguru we, nzigira agacuma keza uzanjyana. Unjyaniye umurizo Maguru we, nzigira umukobwa mwiza uzandongora. Maguru we, Maguru we." Maguru arikomereza muri rya shyamba. Yigiye imbere ahura n'agacuma keza, arakareba, yibuka amagambo insibika yamubwiye. Maguru arikomereza muri rya shyamba. Yegeye imbere ahura n'umukobwa mwiza, aramureba, yibuka amagambo insibika yamubwiye, ariko bimwanga mu nda. Aramurongora ati: "Ikiba kibe, nge nzanywa umuti Maguru ya Sarwaya." Nuko baragenda, bageze mu ishyamba rwagati, Maguru agiye kubona abona wa mukobwa ahindutse insibika. Maguru aribaza biramuyobera, ashya ubwoba. Nuko wa mukobwa aramubwira ati: "Sinakubwiye shahu Maguru we, Maguru we, Maguru we, sinakubwiye shahu Maguru we, nzigira inkoni nziza uzantora? Sinakubwiye shahu Maguru we, nzigira agacuma keza uzanjyana? Sinakubwiye shahu Maguru we, nzigira umukobwa mwiza uzandongora?" Nuko Maguru muri ako kanya nibwo yahise yurira igiti, ageze hejuru aca akababi maze aragatuma karagenda no mu gatuza ka nyina. Nyina abibonye ati: "Umwana wanjye." Nibwo ahise arekura imbwa zose za Maguru, ziragenda no muri rya shyamba rya Manyinya n'Amaganya, zifata insibika zose zirazica. Nuko Maguru aramanuka arataha n'imbwa ze. Si jye wahera, hahera Maguru n'insibika. Niba hari isomo wakuye muri uyu mugani cyangwa hakaba hari imigani mwifuza ko twazabagezaho, mwaduha ibitekerezo muri comment, hanyuma muyisangize n'abandi. Niba utarakoze subscribe, uyikore kugira ngo dukomeze kubana tunubaka umuryango nyarwanda. Murakoze, turabakunda.